Umulisa yasabaga byo Umulisa yasabaga bikwiriye mu nshingano z'aba kurikirana ibya siporo bakwiriye kureba icyo bivanamo cyatuma siporo itera imbere bakabikora n'ubundi nibyo bashinzwe hari ibihari bigomba kuba bikorwa hari n'ibindi byakongerwaho bikitabwaho kurusha kubya perezida kujya kureba kujya kurikirana iby'umupira nk'uko yakurikiranaga ndabyumva ibyo bansaba usibye ko nanjye mfite ibyo mbasaba hari ubwo nabikurikiranaga nyine cyatumye kenshi ngabanya kujyayo nibo byaturutseho kuko hari ibintu wabonaga bidahindura imico n'imyumvire y'ukuntu abantu bakwiye kuba bakurikirana ibintu by'imikino by'amarushanwa bigenda bikajyamo corruption kajyamo amarozi gutsindisha amarozi bikajyamo ibintu biri primitive njye ntabwo nabijyamo niho byageze mbivaho bashaka gukora ibintu bizima bakamva ko siporo ikwiye gukorwa ikorwa ibyo nanabibwiye na minisitiri wa siporo ibintu nka biriya ntabwo bakwiye kuba babyihanganira ntabwo ni nk'ubuzima bundi kandi bwo mu gihugu bw'ibyo dukora ikwiye kuba bikorwa birazwi uko bikorwa birazwi kujya mu bintu bindi bidafite ishingiro bitugabanyiriza uko dukwiye kuba turebwa mu mikorere n'agaciro ntabwo bikwiriye kuba nicyo cyatumye ngeraho simbijyemo kuko nta kundi igihe najyaga kubigenza ntabwo najyaga guha amabwiriza aba siporo abakina umupira cyangwa uko bawukina ntabwo iyo ari inshingano yanjye ariko aho ibintu bigenda neza gufasha hari uburyo bwa leta bushinzwe gufasha hari noneho n'abantu ku giti cyabo bashobora kubyunganira kuko nkunda siporo zitandukanye nicyo cyatumaga njye ku giti cyanjye nkabikurikirana ariko ku giti cyanjye ntabwo nakwishimira ibintu bita nk'ibyo ngibyo bitashira mbaho urugero rumwe kera najyaga njya kureba umupira icyo gihe ndibuka leta ibihozagara niwe wari minisitiri wa siporo njya kureba umupira hari hagiye kuba amarushanwa hari umukoci wavaga ngira ngo mu Eastern Europe one of the countries yageze aho nigeze no kumubona yigisha itimu ya Ghana national team icyo gihe niwe wari uri hano yigisha itimu yacu njya kubareba mu biganiro abantu bavuga ibyo bashaka kuvuga hanyuma uwo koci ageze aho nawe mu ijambo rye yasabye aravuga ati mfite ikintu kimwe nshaka kubabwira kandi mu magambo make ati ikibazo kiri hano yarasezeraga aravuga ati ntabwo mwantumiye kwigisha itimu murampemba atari ko ntabwo nshaka kujya mpembwa ntwara amafaranga menshi y'ubusa ati kuko nta kazi mfite ati asezera aravuga ati icyo mvuga ati ni uko hano utureba iyi timu y'umupira w'amaguru nanjye koci hari n'iki ati
uko tureba huko tungana ubu twese turi ko turi ba coach cyashaka kuvuga ravuga ngo buri mukinyi wese nawe afite ibyo avuga ashaka ko bikurikizwa mu mukino no mu marushanwa kuri yo team y'igihugu cy'u Rwanda ati rero yewe mpemberaga kuba coach naye nzi ko ari je coach atari ko naba bakinnyi kureba ha bose bavuga bari aho ngaho babwiraga ati buri umwe nawe ni coach afite amabwiriza ashaka gutanga muri iyi team y'igihugu ubu icyo bivuze byarumvikanaga ariko niba bikiriho no bityo cyaba ari ikibazo aho buri muntu wese uri mu team nk'iyo ngiyo nawe ahinduka coach ubu ntabwo abacyumva coach coach nta kazi afite rero nyine niyo mpamvu yasezeye nanjye niyo mpamvu nasezeye kujya njya kubareba umunsi byahindutse wenda nzajyayo ariko ndabifuriza neza kandi nibwira ko minisiteri ibishinzwe ikwiye kubibikurikirana kugira ngo iterambere rya siporo cyangwa ry'umupira w'amaguru ku buryo bw'umwihariko rishobore gutera imbere tuzamushyigikira muri ibyo byose hari abavuze imfashanyo zo kujya mu mashuri ngira ngo usibye ko imvugo numvise atari nziza kuko abo bose bariyo barafashwa leta ishyiramo amafaranga iyo kurebaga no mu national budget amafaranga menshi ajya gufasha abanyeshuri kugira ngo bige ajya muri education yanabivuze ko benshi bafite imfashanyo yongereyeho ibintu by'ingendo nabyo bishobora kuba bifite ikibazo ariko ugiye kureba imfashanyo zijya kuri aba banyeshuri muri kaminuza bugiye kaminuza zo ni nyinshi leta ibyifite byose irabitanga erega leta ntabwo government does not have unlimited resources nobody has unlimited resources the resources dufite dusaranganya mu bintu byose bikenewe gukorwa na leta zifite aho zigarukira buri kantu kose rero kugira ngo leta ishobore kugakurikirana ikishyurire igatangira imfashanyo urumva ko ari ibintu biba bigoranye n'abanyeshuri nyine kuba bashyiraho akabo nta gitangaza sinzi ko ari mu Rwanda gusa no kuba ba ariko uwabivugaga we sinzi niba ubuzima zibwo mu gihugu hano cyangwa mu bindi bihugu ubwo ari bwo umunyeshuri wiga yabona umwanya akajya gukora akazi ngo agire icyo abona akajya guteka akajya gutwara amakamyo akajya kugira ngo agire icyo yuzuzaho ngira ngo birakorwa ku isi hose turabizi kubera ko nta muntu wafashwa ngo buri kintu cyose nasitara babe bari hafi kumuvuza kugira ngo yagira ati buri kantu kose ntabwo byakunda nabo rero abanyeshuri ndibwira ko abashinzwe minisiteri y'uburezi bari hano babyumva imfashanyo zihabwa abo banyeshuri bazi uko zingana bazi aho zigarukira bazi iyo bigeze aho rero ushyiramo priorities ibyangombwa ni ibihe byihutirwa kugira ngo abe ari iby'abantu bitaho cyane ibindi ni uko abantu bakomeze bagerageze uko bishoboka hagati y'abanyeshuri na minisiteri ibishinzwe
ubwo baziga ibyo byihutirwa kugira ngo ibishoboka bikorwe ibidashoboka ari umunyeshuri abibone ari na ministeri nayo ibi bisobanura kugira ngo ibintu byose bigende neza ijana ku ijana ntabwo byakunda icyo nagira ngo nsubize uwo nguwo hari umwana w'umukobwa uva mu Bufaransa wavugaga ibintu by'abantu ukuntu bakwiye kwitabira kugira icyo bakora ku bijyanye n'ipfobya rya jenoside n'ibindi ngira ngo ibitekerezo bye byumvikanye n'ibizima ubwo yakanguye abandi bagenzi be natwe twese buri wese ufite icyo ashobora gukora akwiye kugikora ahari ibitaro bikenewe mu bice birimo na za Ngororero wavugaga vraiment ubwo n'ibindi vraiment nyine ibyo ngibyo bikwiye gukurikiranwa abashinzwe izo za minisiteri nabyo mugerageze murebe impamvu koko ibitaro byaba bidahari kandi bikenewe kandi twifuza kubishyira ahantu hose aha ngaha muharebe n'ahandi byaba bitari bishoboka kandi bijye mu ngamba zishoboka BDF wa Rutsiro BDF ubwo nabyo abazishinzwe minisiteri ibishinzwe bikurikirane irebe ukuntu ibyakosorwa byakosorwa cyangwa ibyakorwa bitakorwaga bya kwihutishwa nabyo hari n'abagatsibo ibyo kwiga ibyo ku gukora ibyavuzwe byose byari bikenewe ibyo nabyo bifite ababishinzwe icyangombwa ni uko babikurikirana batagombye kujya mu magambo maremare kudusobanurira hano nyuma ba Poland ibyavuzwe na Poland twabyumvise nabyo ndetse n'umunyeshuri byavugaga ibyo byose ababishinzwe bicaye hano turi babikurikirane ibishoboka gukorwa bikorwe kandi bijye bikorwa vuba bive mu nzira hari n'uwa Nyanza ikigo cy'amahugurwa cy'urubyiruko nabo nabyo ubwo byumvikanye nabyo byakurikiranwa n'ibya Made in Rwanda nabyo twabyumvise turusheho kubitera imbere turusheho no kubigana kugira ngo ababikora babigeremo inyungu ku ntara y'amajyaruguru nabyo byumvikanye ari umuhanda ukorwa nabo bakwihutishwa amazi adahari akenewe icyo nacyo gikwiye kuba mu bya mbere byakurikiranwa n'ababishinzwe ubwo bari hano nabo babe babyumvise hari n'ishuri byavuzwe mu majyaruguru ibi byose rero kwirirwa tubaza buri muntu ngo agire icyo abivugaho n'iki ntabwo twava hano ndibwira ko nibwira ko byumvikanye n'ababishinzwe bose bari hano icyo gihe ahubwo abafite ibyo bavuze hano bikwiye kuba bikurikiranwa nyuma y'igihe gito niba bidakurikiranwe babona nta ntambwe iterwa cyangwa nta bisobanuro bitangwa icyo bazakora ni ukubitumenyesha bakavuga ngo bya bindi twavuze mu mushyikirano ukavuga ko hari ababishinzwe babyumva
tubimenye ko bitakurikiranwe ubwo tuzakurikirana bare bakwiye kubikurikirana babisobanura. Reka ariko ngira icyo mvuga kuri ku ijambo babanje gutanga ukariha Dr. Senight ufite ibintu byumvikanye yavugaga. Nagira ngo icya mbere mushimire ibyo yavuze bisobanutse ndetse bijyanye n'umurongo twese dusubiramo w'ibikorwa bikwiye kuba bikorwa birimo kuzarira ibishoboka gukorwa bigakorwa bidashoboka ubwo tugashaka uburyo bwatuma bikunda. Mu byo yakomeje kuvuga rwose hari ikintu yavuze nshaka gusubiramo n'ubundi turakivuga kenshi. Mu mikorere ariko bimwe ndaza kubivuga mu gusoza, ariko mvuga akantu kamwe gusa, ibindi ndaza kubisubiramo hanyuma, usibye kumushimira.